mwanga kwifatanya n'abanyegiputa, mwanze gukoza Imana isoni, mwanga kuba ibigwari, mwarwanirisha ku Uwiteka, mwagumye mu murimo w'Imana utagira uwubwira, ukaba wicara ukavuga ngo narengerwa nkande. Nje kukubwira ngo yarengeye Yozefu ikamukura mu isoni no mu bimwaro, ikamwambura ibi, ukaba wicara ukavuga ngo narengerwa nkande. Nje kukubwira ngo yarengeye Yozefu ikamukura mu isoni no mu bimwaro, ikamwambura ibiganza byari bikomeye. Nje kukubwira ngo nawe ntaho itakunye. Ndabashohoje mwebwe mukurikiranye Kwizera Yesu TV, amahoro y'Imana nabe muri mwebwe aho muyikurikiraniye hose. Imana y'amahoro ikomeze kubaha umugisha. Ni ukuri ndabakunda cyane kandi n'umutima wanjye urabakunda. Muri abantu bakomeye, muri abantu b'agaciro, muri abantu batuba hafi, muri abantu batugira inama, muri abantu badusengera. Maze iminsi hari abantu bari kunezeza cyane, umuntu wicara agafata isengesho muri rya video cyangwa agasenga akaryohereza rya audio akarinyoherereza nkaryumva. Ni ukuri ntako mutagize. Rero ndabakunda, nabuze ukuntu mbereka ko mbakunda kuri kamera. Ni ukuri ndabakunda kandi burya bidahari sinabibabwira kuko sinjya mbishobora kubeshya. Mujya munyereka ibyo nkwiye guhindura n'ibyo nkwiye kongeramo, mukantera inkunga mu buryo bwose kandi butandukanye, kuko namenye neza ko abaterankunga atari ab'amafaranga gusa. N'umuntu ukubwira ngo kuraje, njye nasanze ari umuterankunga ukomeye kubera yuko hari n'ababaguca intege kandi benshi. Hanyuma rero ibyiza mukorera abandi namwe Imana izabibakorere, kandi uko munyitaho Imana yo mu ijuru izabiteho. Hanyuma ndashaka ko tuganira ijambo ry'Imana. Hari ijambo ry'Imana nabateguriye. Ndashaka kubabwira ngo nutagira ibyo usiga ntuzagira ibyo usingira, nudasiga ntuzasingira. Muri make kugira ngo ugire ibyo usingira hari ibyo ugomba gusiga. Abantu rero barashaka gusingira batasize, ariko nta kintu ntago wasingira utarasiga. Niyo mpamvu rero ushaka kubabwira ngo hari ibintu ukwiye gusiga kugira ngo usingire ibindi muri ibi bintu by'Imana. Ariko si ni mu bintu by'Imana gusa, njye naritegereje nsanga iyo ushaka kungukura homba, iyo ushaka kuzamukura manuka, iyo ushaka kuvugwa neza uvugwa nabi, iyo ushaka gutera imbere usubira inyuma. Niyo umuntu ajya gusimbuka urukiramende abanza gusubira inyuma kugira ngo abone uko asimbuka. No mu bintu by'Imana rero umuntu ushaka gusingira agomba gusiga. Hanyuma turebe mu itangiriro ijambo ry'Imana, ibice 39 umurongo waho wa 12 tubariho duhera. Itangiriro 39:12, uwo mugore afata umwenda we aramubwira ati turyamane, amusigira umwenda we arahunga arasohoka. Abonye yuko amusigiye umwenda we ahaguruka asohoka, ahamagara abagabo bo mu nzu ye arababwira ati dore yatuzaniye umuheburayo wo kudusekana agasuzuguro. Yanyegereye ngo aryamane nanjye ntabarishijwe rirenga, asiga umwenda we iruhande rwanjye arahunga arasohoka. Ariko Mana, njyewe iri jambo nzariteguramo ibindi byigisha. Mumbabarire dusubiremo, mbega amagambo. Ngo uwo mugore afata umwenda we aramubwira ati turyamane, unyumvire, aramubwira ati turyamane, amusigira umwenda we arahunga arasohoka. Uri kunyumvira ukuntu byagenze? Kandi aka gafiribe nta muntu wagakurikiranye, ni Imana yonyine yari ihari. Nyamara burya Imana niyo izaruca, kuko ari yize uko rwatangiye. Amusigira umwenda we arahunga arasohoka, abonye yuko amusigiye umwenda we agahunga agasohoka,
ahamagara abagabo bo mu nzu ye arababwira ati dore yatuzaniye umuheburayo wo kudusekana agasuzuguro yanyegereye ngo aryamane nanjye ntabarisha ijwi rirenga maze yumvise nteye hejuru ntabaje asiga umwenda we iruhande rwanjye harahungara sohoka abanyamitwe baragwira cyokora interenganya ntaho zitaba umugore w'umwami mabuja w'imico myiza haleluya nkuza ni ijambo rivuga ngo nutagira ibyo usiga ntabyo uzasingira nkuza ni intego ivuga ngo nutagira ibyo usiga ntabyo uzasingira mbese mwumvise iri jambo ko ndisomye kabiri wagira ngo nibwo bwa mbere ndisomye ntago najyaga ndyitaho ariko numvise amagambo ateye ubwoba ariko nje kukubwira mwene data wowe ukurikiranye iki cyigisho nkuza ni intego yo kukubwira ngo nutagira ibyo usiga ntabyo uzasingira muri make kugira ngo bane n'Imana nukugira ibyo usiga hanyuma kandi kugira ngo ugire ibyo usingira hanyuma oya ndashaka nge no kubwira abantu basize nkubwira ngo nimba warasize uzasingira ariko nanone ndashaka kubwira abantu bibeshya ngo bazasingira batarasize ndashaka kukubwira ngo nimba utarasize ntuzasingira wende ube warahanuriwe ibyuzu ya agenda reka nkwereke hano mfite agenda wo kabyarawe wabibonye hari abantu bagira agenda binini baba baranditsemo ibyo bazasingira ariko reka nkubwire ariko batanditsemo ibyo basize bishatse kuvuga ngo nushaka gusingira ugomba gusiga kandi mpumuriza umuntu uziko hari ibyo yasize nukuri nje kugukomeza mpagaze mu butware bw'Imana nje kukubwira ngo nimbuzi ko wasize uzasingira singombwa ko baguhanurira uko biri kose naho wagera hose witegure gusingira nukuvuga ngo hari ibyo ugomba guta ukagira nibyo utora izi nkuru tumaze gusoma nona nize umugore w'umwami umugore w'umwami yaricaye Yosefu yari umunyagana kwa muka Potifari umwami uyu mugore ngo yahengereye Yosefu mbibutse ko Yosefu yari umunyagana mureke mbabwire hari ijambo usoma ugahita ukuramo ibyigisho nkabingahe ariko mu gihe cyose nkiri inaha tuzagenda tuganira uyu mugore reka mbanze mpere kuri Yosefu Yosefu yari umunyagano mbibutse ko ngo yajyaga arota inzozi ngo yamara kurota inzozi ndi gutegura icyigisho kivuga ngo inzozi za Yosefu zizasohora kandi Yosefu nzaba mvuga ni wowe ntago ari njye ni wowe cyangwa ni njye nkubwira ngo inzozi Imana yakurotesheje aho ziva zikagera n'amasezerano yagusezeranyije azasohora Yosefu bari baramuhimbye karosi bene se ndetse n'umuryango w'iwabo na nyina na se Yosefu ngo yaricaraga ngo akabona imiba umuba we uri imbere y'imiba yose ya nyina n'iya se ngo ariko yajya kubona akabona imiba yose yikubise hasi hasigaye umuba we bwacya rero kuko yari ataramenya n'icyo bivuze akajya kubisobanura kandi harimo n'abakuru be akababwira ngo uzi ukuntu narose hari ukuntu ndahari iwacu tujya turota tugashyira hasi ibyo twarose atuzi ukuntu narose hati narose hari umuba imiba hari umuba uhagaze ngo indi miba yose yikubita hasi maze bakabwira atari kuzi kwigerereza karosi we bari baramuhimbye karosi ubu uritegereza ugasanga twebwe papa we na mama wawe na bene nyoko bakuru bawe bose urabona tuzakubararira wowe ukatuyobora nasoni kigeze ka karosi bwacya kongera kabirota ariko nkubwiye hano byanyuze
kugira ngo koko isezerano risohore nubwo atariho nshaka kwigisha ukuntu yagiye ukuntu papa wa Yosefu yamubwiye ati genda uje kugemurira bakuru bawe urebe n'ukuntu bameze hanyuma ngo agiye kubareba bari baramugiriye ishyari ryo kubera inzozi yarotaga no kubera ukuntu papa we yamukundaga akamugurira n'imyenda n'amakanzu meza hanyuma ngo rimwe baza kwigira inama yo kumwica ariko di abana bavukana bigira inama yo kumwica kubera ishyari ryari ribuzuye ariko umwe avamo atamaraso yatazadukorera ishyano nimuze tuzamugire gute tuzamugurishe abo munyagana ajya mu mahanga hanyuma ngo bamugurisha amafaranga bamaze kumugurisha ngo bakumukuramo umwambaro we ngo bawushyiraho amaraso ngo bazagende babwire papa we ko ibisimba nyene byo mu ishyamba byamuriye abantu bazi gutekenika icyokora muzi gutekenika da ariko reka mbabwire nta mutekenisiye nta muntu uzi gutekenika kuruta Yesu hari abantu bazi ko ari incabiranya bagira ubuvumbuzi bw'ubugome bakakora ibintu bagasibanganya ibimenyetso nje kubabwira ngo hari umugabo ufite amavideo n'amaudio y'ibyo ukorerwa ndetse n'ababikora haleluya basibanganya ibimenyetso baramugurisha kandi mureke mbabwire reka mbabwire mbabwize ukuri nubwo bamugurishije biri mu mugambi w'Imana bakoze ibintu uzi ko hari ibintu dukorerwa ukavuga ngo ni shitani yabikoze kandi ari Imana bamugurisha kuko Imana yari izi ku isezerano ryo kuzayobora bene nyina ndetse na nyina akaba umuyobozi wabo akaba umwami Imana yari izi ko bizaca hariye muri makeya reka mbivuge baje kumugurisha amafaranga bamutwara nk'umwana w'umunyagano arangije aragenda aho kwa mukapotifari aragenda ajya ibwami amaze kugera ibwami niho nashakaga Bibiliya ivuga ko Yosefu yari umusore mwiza w'uburanga ngo yari umusore mwiza w'uburanga ubwo birashoboka ko yatambukaga bagore bose bakagwirirana ibaza umuntu umugore w'umwami yabengu yakunze ibwami hose akaba ari we yemera ntago yari yoroshye rero yari bogare yari mwiza hanyuma ngo umwami kaza amaze kumureba atangira kumushuka reka nkubwire ntago satana ashobora kukugusha atagushutse arabanza ko gushuka akagutwara ibitekerezo akagutwara ubwenge akagutwara amarangamutima yamara kugutwara ubwenge n'amarangamutima we yose akabona kukugusha mu cyayi burya mu cyaha nako ntago shitana ari umuntu urya mu biryo ntago shitana ari umuntu ushobora kunywa mu cyayi ntago shitana ari umuntu wasitaraho ni umuntu uzi gutegura ni nayo mpamvu ntushaka kumurwanya ntuzazana akanyafu kugira ngo nipusa uje gukubita shitani kumurwanya nta mikino niba bisaba kumufatira imyanzuro hano twari ku ntego narindi kukubwira ngo nutagira ibyo usiga hari ibyo utazasingira ageze ibwami rero umugore w'umwami agira gute aramukunda umwami amaze kumukunda birashoboka ko yavuze ati uko biri kose ndi umwami kazi uwo nashaka wese namubona reka mbabwire hari abantu bifitiye inote zabo hari abantu bifitiye icyubahiro cyabo yicara akicara ati umugore wese nakenera namubona burya hari umugore utakoraho kuko imbaraga z'Imana zirakora kandi reka nkubwire hari n'umugabo utabona yareka nkubwire hari abantu reka mbabwire ntago abantu bose baguye nta nubwo abantu bose bataye agakiza hari abantu hari ibihumbi bitarapfukamira bayari kuko amaraso ya Yesu ntago yamenekeye rimwe aho twicara ngo ubu ninde uzarijyamo bazarijyamo tuzarijyamo mu izina rya Yesu kuko amaraso ya Yesu aracyahari umwami kazi rero arabanza aramusaba ati yoze ndashaka ko turyamana yumvaga Yosefu ari bumusubiza ati nta kibazo ndashimira Yosefu ngashimira n'Imana yamuhaye imbaraga zo kuva hariye hanyuma Bibiliya yatubwiye ngo iki hanyuma ngo aramubwira ati ndashaka yuko turyamana hanyuma Yosefu we ngo abonye byakomeye arangije ngo akura make karenge muri make habayeho agasigane hagati yabo bombo uko ari babiri arangije ngo abonye bikomeye aramubwira ati ndakurahiye abonye ari bikomeye umugore atangira kumufata ngufu abonye bikomeye ngo yemera gusiga umwitero nari nkuzana ijambo rivuga ngo nudasiga ntuzasingira mu bintu by'Imana nutagira ibintu siga
hari ibyo utazasingira muri uru rugendo rujya mu ijuru mu masezerano y'ibyo ushaka ku Imana igusohoreza hari ibintu ukwiye gusiga kugira ngo ugire ibyo usingira kandi umuntu wese ushaka kunguka arahomba iyo ushaka kunguka gucuruza uzinduka karujya gushaka abakiriya ukajya no gushaka imari kubera ko iyo umuntu abibye bitoti asarura ingonera ntabwo waba uri umucuruzi ngo ubyamire uzi kuri bujye kurangura ukajya no gucuruza ngo uze kwibyukira amasaha yo gucuruza hari amasaha y'abaranguzi hakaba amasaha y'abarangura hakaba amasaha yo kujya kurangura ibyo ugomba kuranguza mbese iyo ushaka ikintu hari ibintu ugomba guhomba ubundi abacuruzi bahomba ikintu bita kuryama bagahomba ikintu bita kuryama bahomba ikintu bita kuryamira ikintu bita gusinzira barabyirengagiza kuko abacuruza aho bava bakagera ntago bapfa kuryama nka kumwe byumva ngo ngiye kuryama saa sita kandi abakiriya bari bumucike ngo ndi bugera gukaze nka saa tanu kandi udafite ugucururiza uko biri kose kugira ngo wunguke iyo uri umunyeshuri ugashaka kunguka ubwenge uraza amaguru mwibase wiga utarara wiga nawe ukazaba uwa mbere uhereye inyuma nyine iyo umuntu ashaka kunguka abanza guhomba haleluya Imana ishimwe umuntu ushaka gutera imbere hari ibintu agomba kwirengagiza umuntu uri gushaka kashi hari ibintu agomba kwirengagiza nta muntu n'umwe ushobora gutera imbere atasubiye inyuma nta muntu ushobora kugera ikintu atavunitse ngo aruhe kandi hari ibintu geramo reka nkubwire hari abantu bajya reka nkubwire iyo umukanishi ari munsi y'imodoka ari kuyikanika ntago areba ngo ndi bwandure ngo igisarubeti cyanjye ngo ibiki umva yambara umwenda w'akazi akemera gusa nabi ku buryo hari n'inkumi yamucaho kavuga ati nkuru rusore rurasa nabi kubera iki ari munsi y'imodoka ariko ari gukorera akantu ariko yamaze gukaraba wakabyarawe nawe akeye yambaye neza ntiwongera kumenya ko ari umukanishi umuntu wese ushaka kugira icya singira hari icyo agomba gusiga yego hanyuma uyu mugore rero ngo abonye ngo Yosefu amusigiye umwenda ngo kandi abonye Yosefu amutaye yirukase ahita yega imitwe yo kwivugisha induru atangira kwivugisha induru ariko abantu baze kwivugisha induru muragashoboye yivugisha induru ati nimuze nimuntabare ngo abwire abagabo bahibwami mama shenge se Yosefu yari gutakira nde Yosefu yari gutakira nde yasize umwitero haleluya haleluya Yosefu yadasiga umwitero ntago yari gusingira icyubahiro haleluya Yosefu yadasiga umwitero iyo adasiga uriya mugore w'icyuki mu uriya mugore w'umwami iyo atamusiga ntiyari gusingira icyubahiro ntiyari gusingira promosi y'Imana yamuhereye muri gereza ntago yari kuyisingira ntago bene nyina bari kumwubararira ngo papa we yari kumwubararira hari ibintu yasize Yosefu yasize ibintu byinshi reka nkubwire ukuntu yasize ibintu byinshi Yosefu iyo yemera kuryamana n'umugore w'umwami yari guhita agera hari iterambere yari guhita agera ho rindi ariko ridaturutse ku witeka ikindi ntabwo abantu bose bateye imbere ariko bafite iterambere ry'umugisha mureke mbabwire hari iterambere ry'umugisha haleluya hari ibintu umuntu atunga by'umugisha agatunga imodoka y'umugisha agatunga inzu y'umugisha agatunga umugore w'umugisha agatunga umugabo w'umugisha akagira abana b'umugisha akagira abakozi b'umugisha ibyo bikaba n'iby'umugisha byaturutse mu kiganza cy'Imana akaryama kizigura akabaho mu buzima buzira umuze akambara imyenda y'umugisha akarya ibyo kurya byo kumugisha akabitsa akabikuza iby'umugisha ariko hari abandi badafite iby'umugisha babitsa iby'umuvumo hanyuma rero reka mbabwire Yosefu Imana nishimwe Yosefu asiga umwitero kuko bararwanye nyine bararwanye bararwana birashoboka ko yakaciye agashati ka Yosefu nka hano Yosefu agahita akuramo ukuboko uri kumva agahita atibika kirukanka umwitero arawusiga mureke rero mbabwire aho twataye imyitero kugira ngo dukiranuke ndashimira Imana ifite video ifite na audio byaho twanyuze ku rugamba icyo kintu kijye kiguhumuriza aho twataye imyitero dukiranuka aho twataye imyitero turi kurwanira ishya ku Uwiteka aho twataye imyitero kugira ngo izina ry'Imana ridatukwa Uwiteka yarahitegereje abantu mudashaka gusiga imyitero abantu mudashaka gusiga kugira ngo musingire ntacyo muzageraho
Mani shimi. Hanyuma umugore rero yiga tekinike kugira ngo yikure mu kimwaro. Yemwe bantu muri kwiga za tekinike kugira ngo muve mu bimwaro, kugira ngo mwikureho amazina mabi, kugira ngo mwikureho ibikorwa bibi mwakoze. Uribeshya na burya bwa ryari izina ryawe rizamenyekana. Uzamenyekana nimba uri umukirisitu, uzamenyekana nimba uri umupagani, bazabimenya nimba uri umunyamitwe, bazabimenya nimba uri umugambanyi, bazabimenya kukorana na shitani, bazabimenya kugikuzimu, bazabimenya kuroga, bazabimenya kuri umwicanyi, bazabimenya kuri umutekamitwe. Icyo uri cyo bazakimenya, kandi nanjye icyo ndi cyo bazakimenya. Buri wese mu buzima ntabwo azava ku isi batamumenye. Nibatakumenya mu itangira, nibakumenyemo hagati, bazakumenya urangiye. Imana ishimwe. Yivugisha induru, avuza induru ngo aha ibwami hari abagabo. Shenge muzi kuvuza induru, mugira n'abo muyivugiriza, ariko abamuvugiriza induru n'abapfa. Abo muyivugiriza barafungwa, abo muyivugiriza barananirwa, abo muyivugiriza icyubahiro kirashira. Nje kukubwira ngo nushaka gutaka, ujye utakiriye guhanze, ujye ubariyo wambaza ku manywa na nijoro. Arataka ngo ahamagara abagabo ngo baho ngaho mu gikari, abo bakozi babo bajana bajajabye be mama. Reka nkubwire, nje kukubwira wowe unkurikiranye muri aka kanya, nimba udafite uwutakira, ukaba utagira uwubwira, ukaba wicara ukavuga ngo narengerwa nkande, nje kukubwira ngo yarengeye Yozefu, ikamukura mu isoni no mu bimwaro, ikamwambura ibiganza byari bikomeye. Nje kukubwira ngo nawe ntaho itakunyuza. Arabahamagara ati ntago muzi ibintu umwami yazanye hano, ririya shyano ry'umunyagano. Uzi ibintu ryari rinkoze, ryaje kudukoza isoni no kudusuzugura. Dore narindi hano murabibona nyine, araza afata ku ngufu, yashakaga ko turyama. Narigwandika, arigwandika, arabona muzi kwigwandika, mugasibanganya ibimenyetso by'amanyanga yanyu, mukajya kuburana imanza namwe mubizi ko muri kubeshya, mukaburana iby'amahugu, mukabitsindira, mukarya imirima y'abapfakazi, mukarya ifubye nta n'isoni, mukaryama mukizigura, mukarya abakene n'abatagira epfo na ruguru, baburana bagatsindwa kubera ibifaranga mwabatanzeho. Nje kukubwira ngo itibagirwa gukiranuka kw'abayo izagukurikirana mu minsi yawe yo kubaho. Kandi ibyo ukorera abantu utabyaye bazabikorera abo wabyaye, ibyo ukorera abagore b'abandi bazabikorera uwawe, ibyo ukorera rubanda bizagusubira ku mutwe n'amasaziro yawe. Mani turengere. Hari igwandika aripfushagije arapfa, arahwera imbere y'abo bagabo, arababwira ati ntimuzi ishyano twabonye, rya shyano ry'umunyagano rimwe umwami yararuje ryari rinkozeho. Dore yaragiye kumfata ku ngufu, maze ndwana nawe nsigarana umwenda we, harimo no kwiriza no kwigira nabi. Ariko abantu baba batekamitwe bakanarira, abantu muba batekamitwe mukumumiriza, ukagira ngo ibyo muvuga muri mukuri, ariko hari Imana ikuzi, iza hurara naho utaha, izi kuri muzima cyangwa uri umuzimu, irakuzi. Izi uburozi utunze, izi ubugambanyi bwawe, izi ubwicanyi bwawe, izi irakuzi, irakuzi. Irabizi kuriya mugore wamwihakanye kandi yari uwawe. Irabizi ko wihakanye uriya mwana kandi mwaramubyaranye. Irabizi ko wamwihakanye, irabizi ko wamushyirishijemo. Imana iratuzi, iratuzi aho turara naho twirirwa. Imana iratuzi. Imana ni mudasobwa, nta kintu kijya kiyica mu maso, byose irabibika. Ibika amarira, ibika agahinda k'abanyagahinda, ibika ibitutsi badutuka, ibika ibyo twabeshywe n'ibyo twahimbiwe. Irabizi ko wamushyirishijemo muri gereza, irabizi ko yakatiwe kubera wowe, irabizi ko wamwirukanishije mu kazi, irabizi ko ari wowe umuhiga, irabizi. Imana iratuzi, baroko iratuzi, nangira hanze twese iratuzi, kandi ntirya ruswa. Haravuga ati nimuntabare, rya shyano ry'umunyagano umwami yazanye hano ryari rimfashe ku ngufu, nuko narirushije imbaraga. Dore n'umwitero wenda mufite. Ati burya rero ari kumfata, nagerageje gutabara ashyira urushyi ku munwa, none ntago mwigeze mubyumva. Aririza, aririza amarira y'ingona ya data we, aririza. Umva ko abantu bavuga, mureke mbabwire, uriya mugore yari afite ibimenyetso simusiga. Reka mbabwire,
umuntu uri mukuru utagira ibimenyetso atsindwa n'ikinyoma gifite ibimenyetso. Sha, reka mbabwire, yari afite ingingo nyinshi zimutsinda Yosefu. Yo, ariko mana yaburaniye Yosefu, ntawe itazaburanira we. Umwitero we, umugore yari awufite, nta kimenyetso kimurengera disi yari afite, kuko umwenda we niwe yamuregesheje. Hanyuma ngo umwami bamutumaho, hanyuma bumva ngo Yosefu yakoze amahano, baba bagiye kumubika muri gereza. Haleluya! Ariko yagiye muri gereza yarasize, yagiye muri gereza ariko yarasize, yagomba gusingira icyo Uwiteka yavuganye nawe. Nje kubwira abasize ngo nimuhumure, muzasingira. Mwasize ibyo mw'Egiputa, mwanga kwifatanya n'Abanyegiputa, mwanze gukoza Imana isoni, mwanga kuba ibigwari, mwarwanira ishyaka Uwiteka, mwagumye mu murimo w'Imana, mwihanganiye ibibagerageza, mukomeza kugaragaza gukiranuka. N'ukuri, n'ukuri, ntabwo muzicirwa n'isari mu nzira, ntabwo muzagwa ku rugamba. Imana izababera amaboko, izababera agakinga k'iminsi, izababera akabando, izababera byose. Ntabwo Imana izaguta mu biganza by'ababisha bawe baguhiga. Imana ihabwa icyubahiro. Narindi kubabwira ngo nudasiga ntuzasingira. Yosefu arasiga. Reka mbabwire ibintu yasize hariya, ntabwo ari ukuryamana n'uriya mugore gusa. Hariya yasize amafaranga, hariya yasize ubuzima bwiza. Ndabizi neza kuri umugore w'umwami ukemera kujya usambana nawe ucinye umumuga. Reka mbabwire, iyo yemera hari ifeza n'izahabu byari kugaragara, ariko bikaza mu buryo butemewe. Mbwire n'abantu batunze ibintu bidafite ubuhamya ngo ibyo bintu bidafite umuhamya, ujye umenya ngo si ibyawe, ntabyo ufite. Mana ndayishimye cyane, Mana ishimwe. Arasiga Yosefu. Gusiga kwa Yosefu, asiga amafaranga, asiga icyubahiro, asiga kuba inshuti n'umugore w'umwami, arabisiga. Ariko asingira icyo Uwiteka yavuze, asingira icyubahiro Uwiteka yavuze, asingira umugisha Imana yamubwiye, asingira ibigega by'imbwami. Mbibutse ko igihe iwabo hateraga inzara, niwe wagaburiye bene nyina, niwe wabahembuye. Haba uw'umugisha mu gihugu cy'iwabo, bamuzambukiraho, bamuhembukiraho, maze Imana yacu nihabwe icyubahiro. Haleluya, ndakubashye Imana. Ugomba gusiga kugira ngo ugire ibyo usingira, niryo jambo turiho. Hanyuma hari umugabo witwa Petero, yari yarasize se na nyina, yari yarasize ibyo akazi yikoreraga, arangije amaze kubisiga, arangije ngo akurikira Yesu. Akurikira umugabo uhora mu ikanzu imwe, akurikira umugabo uhora mu ikanzu imwe, akurikira umugabo uhora mu nkweto imwe ya rugabire, ndetse n'iyo kanzu imwe. N'ukuri Yesu ngo uko yakuraga n'ikanzu ye niko yakuraga. Akurikira umugabo utagira amayetaje, akurikira umugabo utagira konte n'imwe, akurikira umugabo witwa Yesu ufite ubutunzi buri ahantu hahishwe hataba ingesi n'inyenzi. Mana ishimwe. Ariko ngo yicaye rwose Petero, shitani arangiye aramwongorera, aramubwira ati, Petero rwose wikomeza kugenda mu kigare, ibarizo barize na rubanda, uyu mugabo ugira ikanzu imwe, uyu mugabo ufite urukweto rumwe, rugabire imwe, nta nubwo ari na congo nibura, uyu mugabo uraraguza, uyu mugabo duhekenya amahundo utabasha no kutugurira kawunga. Uyu mugabo ujya kurya makaka icumbi, yagira ikirori akajya gucumbika. Uyu mugabo urabona azatugeza kuki? Shitani aramusura, aramubwira ati, uyu muntu utigurira urukweto nawe ntiyarukugurira. Ubwo ni Yesu bavuga, shitani yamuvugaga, uyu muntu wambara ikanzu imwe ntabwo azakugurira ngo ugurire n'abana bawe. Bumutera umubare hakiri kare, wisubire mu kazi kawe. Hanyuma ngo Petero azamura ikiganza, Imana ishimwe, haleluya. Haleluya. Hazamura ikiganza ati, niko se mwami, ko twagukurikiye tugasiga ibyacu, tugasiga bene wacu, tugasiga imiryango, aho twari gukura igishoro, aho twari gucuruza tugatera imbere, ese ko twagusize? Buriya bari bari kumubwiriramo. Hanyuma wowe uzaduha iki? Uzaduhemba iki? Umva umugabo utaka inkunga, umva kamanda, umva umugaba w'ingabo zahera, umva fande Jesus, umugabo utaka
inkunga, umugabo wiremye, umugabo waremye sita. Haleluya, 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 haleluya. Ndakubashye afande Jesus, ndakubashye, haleluya. Umugabo utamanika amaboko, umugabo bitajya bikomerera, umugabo ukiza abarwayi, umugabo urambura ikiganza agahaza ibyaremwe, umugabo mwiza, umugabo mwiza, umugabo witwa Yesu, ugira umutima mwiza, umugabo utagira amazimwe, umugabo utumva amabwire, umugabo uyoboye isi, umugabo utarapfuye ngo ahere ikuzimu. Haleluya. Yaratsinze Igorogota, aratsinda imbere y'umwami, atsinda imbere y'abatambyi, atsinda imbere ya Satani, ageze ikuzima aratsinda. Umva ijambo yavuze, dore muhaye icyubahiro kandi mukubitiye, mukubitiye isaruti. Haramubwira atumva Petero, umuntu wasize se na nyina agasiga umuryango agasiga byose akankurikira, sifa kwa Mungu, sifa kwa Mungu. Aramubwira ngo akiri muri iyi si nzamukubira ishuro nyinshi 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 nyinshi. Uzi ishuro nyinshi ni ishuro utabonera umubare, ariko Imana yaradukubiye nuko tudashima. Yaradukubiye wa Imana, yaraduhayira na twongeza, Imana yaraturengera dutabara. Ye baba we, ariko avuga n'ijambo ryiza, aravuga ngo kandi abo ngabo babikiwe iki, babikiwe ubwami, kandi abo ngabo bazakorerwa iki, bazambara ikamba ritangirika, abo ngabo bazakorerwa iki, bubakiwe amazu mu ijuru, abo ngabo bazakorerwa iki, Imana izafata gitari bacurangira, abo ngabo bazakorerwa iki, Imana izabakorera ibirori, abo ngabo bazakorerwa iki, Imana izafata mushwari ibahanagura amarira barize bakiri muri ubu buzima, izabatuza aho batazongera kurira, izabatuza aho batazongera kubabara, izabatuza hataba abagome n'abagambanyi, izabatuza hatari nyabingi n'ibitega, izabatuza hataba imyiryane, izabatuza hatari gereza hataba ibitaro, izahatuza hano hatagerwa babisha, izabatuza hano Imana izahora iririmba n'abamarayika barimo baririmba, izabatuza aho badahinga, izabatuza aho badacuruza. Haleluya, sifa kwa Mungu. Izabatuza aho batarwaza ntibarware, izabatuza aho badapfa ntibapfa. Yesu lese ene kangoya le manga ya zele dotandi ehe ya sirivo ene kangoya lange ne manga ya sango. Haleluya, nguhaye icyubahiro Mana, umutima wanjye urishimye. Mureke mbabwire, nimumbabare ndumva nishimye, ndashimira Imana. Haleluya, turi ku ijambo rivuga nudasiga ntuzasingira. Haleluya, haleluya. Mureke mbabwire, ibimenyetso byo gupfa yari abifite Yozefu, ibimenyetso byo gukatirwa yari abifite. Burya natwe dufite ibimenyetso bitatwemerera kuvuga Imana, dufite ibimenyetso bigaragaza ko ibyo batuvuga ari ukuri, imyitero yacu twataye bayifite mu ntoki. Ariko nje kukubwira, Imana ntizita ku myitero bana, ntabwo izita ku myitero yacu bafite, ntabwo izita ku magambo bavuga, ntabwo izita ku byo bakwaturiyeho, ntabwo izita ku mafoto yawe bajyanye kuzimu, ntabwo izita ku byo bagutongere n'ibyo bakwaturiyeho. Umugambi w'Imana uzasohora. Umugambi w'Imana warasohoye kuri Yozefu. Narabibabwiye mu kiganiro cyashize, nababwiye ukuntu Yozefu yasobanuye inzozi bikamubera intandaro yo kuva muri gereza. Ndumva ashaka ko dusenga. Loti hari ibintu yasize, Loti yasize Sodoma, asiga Igomora, ubusambanyi bwahaberaga, ubutinganyi bwari buhari, arabusiga. Ariko Mukaroti yanga gusiga, ngo amaze no kugenda ageze mu nzira arakebuka. Imana yacu ntikina, akimara gukebuka ahita ahinduka inkingi y'umunyu. Bibiliya iravuga ngo na bugingo n'ubu nakabarore k'abantu badasiga. Mukaroti kuba yaraturanye n'abatinganyi ntacyo byari bimubwiye, yaremeye arakebuka.
kuba ariko ibaza igihugu cyari kirimo abantu bashaka gufata ku ngufu abamarayika inkungu ziziragwira. Ngo arangije aravuga ati we Sodoma nubwo haba ubusambanyi hakaba ubusitinganyi ariko ndahahingira ndahacururiza yebaba we arakebuka Imana burya hari igidakina Imana hari igihe uzakubitana n'Imana yababaye rikumva hari igihe uzakubitana n'Imana yababaye kugira inkingi y'umunyu cyangwa kugira inkingi y'igiti. Hari abantu bagenda ari inkingi z'umunyu, hari abantu bagenda ari inkingi z'ibiti. Inkingi z'ibiti babaye akabarore. Reka nkubwire, hari igihe uzakubitana n'Imana yarubiye, hari igihe uzakubitana n'Imana yarakaye, kandi Imana igirakara. Imana ntiyagirira Loti. Naho mwebwe rero mujye mwicara, papa wanjye ni umushumba, mama wanjye ni mama pasiteri, njye navukiye iyo mikino yanyu muyireke, ushaka agakiza kawe. Papa wawe ni umushumba yegosha, uzi se aragiye izihe? Ubizi nimba aragiye intama cyangwa aragiye ihene? Nukumva ngo ni umushumba tu, erega nuragiye ingurube ni umushumba, erega nuragiye ihene ni umushumba, nuragire nkoko ni umushumba. Uzi papa washumbye iki? Shaka Imana yawe naho yaba ari umushumba w'ukuri. Nje kukubwira ngo nta muntu uzandika, nta muntu uziyandikisha ku izina ry'undi. Mana ishimwe. Roti yarasize ariko mukaroti ntiyasiga, ahinduka inkingi y'umunyu. Tugiye gusenga. Kugira ngo usingire ugomba gusiga. Iyo wirirwa wishyuza Imana amasezerano ni ibiki wasize? Yego shenge. Hanyuma wanze gusiga ubusambanyi ngo ukeneye umugore umugabo mwiza muri Kigali. Muri Kigali ariko babari rumbwire iyo witaje ako rero si muri Kigali hose no mu cyaro byaracitse. Nge nari nzi ko mu cyaro hari abakirisitu baruta abandi, ariko nasanze naho byaracitse, naho shitani yateyeyo. Uricara wanze gusiga ubusambanyi mama nyiramwe, ariko ngo ukeneye umugabo. Mana uzandinde umugabo uca inyuma, mana uzandinde umugabo mubi, uzampa umugabo uzanjyana mu ijuru. Komera cyane rero, Imana izifatira umusore wayo wayubashye, hanyuma ize imuhangike wowe. Urinde ushaka kujya mu ijuru se wowe niho ujya? Wanze gusiga ubusambanyi ngo urashaka gusingira urugo rw'umugisha? Mana urabona ko abakobwa benshi babaye abagore, uzashakira umukobwa utarasambanye? Icyokora mugira amasengesho mukagira nayo ubuginga. Koko amasengesho y'ubuginga, reka mbabwire, ni amasengesho atafite umurongo, adafite aho atangirira naho arangirira. Imana izaguha umukobwa utarasambanye, kandi wowe waraciye ibintu usambana ku manywa na ninjoro. Mama we, ifata umukobwa wayubashye izimo kujugunyire, si nko kumuta mu itanura ry'ikuzimu. Gira ibintu usiga. Nimba ushaka urugo rw'umugisha, ukaba ushaka umusore wayubashye, siga ubusambanyi, siga uburaya, siga gukura ibyinyo, siga, uzasingira. Nimba ushaka umugore wubashye Imana, ushaka umukobwa w'icyubahiro muri iki gihe tugezemo, nawe siga. Hari ibintu ugomba gusiga. Uri kurera Imana ngo urashaka kunguka. Mana urabona ko no gucuruza muri iki gihe hari hatari, n'abakiriya baraza bagasanga sinacuruje, mbabarira umpe umugisha Mana. None se reka nkubwire ko wirwanirira kugira ngo ubone abakiriya, ukirwanirira kugira ngo wunguke, ko wanze gusiga amanyanga ku munzani wawe, ukaba waranze gusiga kubeshya, ukaba waranze gusiga kuvugisha ukuri. Umunzani wawe n'uw'abapaganye ko bibara kimwe, fagitire yawe n'iy'abadakijijwe ko bara kimwe. Nubwo uvuga ngo nta miti washyize kuri butike yawe, nubwo utagiye mu bapfumu ngo ucuruze, yego mama ntiwagiye nta miti ujye unyanyagiza imbere yawe, ariko si imiti y'abapfumu ko ihari. Nawe urebe imiti yawe wirirwa ukoresha kugira ngo wunguke. Sinababwiye ko abakirisitu banyereza imisoro n'amahoro se bameze nk'abakirisitu banyereza amaturo n'icyacumi?
ntago wanyereza imisoro ngo ubeshye Rwanda Revenue ubeshye abantu bashinzwe imisoro ujye wirirwa ubabeshya ngo uburi umukirisi tuzajye mu ijuru nimba ushaka gusingira umugisha no kunguka nawe hari ikintu ugomba gusiga kubeshya ugasiga guteka imitwe ugasiga kweskoroka ukaba umucuruzi wubaha Imana hanyuma Imana nayo ikakungura ikaguteza imbere inyuze muri mu bushobozi bwayifite abantu ntibashaka gusiga kandi barashaka gusingira urashaka ibyiza kandi uri mubi urashaka guhanagurwa amarira kandi utararize urashaka gukundwa kandi nawe wanga abandi ntagushaka ko bavuka uvuga kandi nawe wirirwa uvuga abandi ugomba gusiga kugira ngo usingire nta muntu ushobora gusingira atarasize aba bagabo bose tugende twumva ngo nabagabo b'amateka hari abagabo bahombye gushaka abagore kubwo gukurikira Yesu hanyuma rero niwumva ngo Yohana yamaze mu kirwa ipatimo ngo Imana irahamukura ngo nange zahankura niko urinda uvuga wowe Yohana wapfundura no dushumitwe ntago uri Yohana nta nubwo uri munamubyara we mu buryo bw'umwuka ki Guyatabaye Danieli zanabara nanje na ntambara ya nterugoba Danieli se ko yamaramaje wowe ukaba ugira inzira ebyiri ejo ba wakijijwe ejo bundi wabivuyemo Imana igutabara nka Danieli nkandi ngwe siteri ngo umukobwa w'umwe yabaye umugore w'umwami kazi iyatabaye Esteri nange zantabara ure siteri wo kwizina ariko ntago ure siteri wo mu bikorwa urabona koko Imana yagutabara nka Esteri nkandi hari nubwo uri mu byarawe nudasiga ntuzasingira mu buryo bw'umwuka hari ibintu tugomba gusiga mu buryo bw'umwuka hari nibyo tugomba gusingira nimba utarasize ntiwitegure gusingira nimba warasize witegure gusingira tugiye guhamagara Imana ikintu nshaka kugusengera kakanya mbabarira ubwira Imana uti gusiga byarananiye kandi nkeneye gusingira uza amasengesho mukora musaba gusingira ndashaka gusingira amafaranga ndashaka gusingira yanzumana ndashaka gusingira ya modoka ndashaka gusingira inkwano ndashaka gusingira amajyambere ndashaka gusingira umugore nkeneye gusingira umugabo ibyo ushaka gusingira ugomba kugira ibyo usiga suzuma nimba warasize uhita umenya ngo uzasingira reka dusenge Imana Imana ifite ubutware n'ubushobozi Imana y'imbaraga zitarondoreka Imana yambaye icyubahiro no gukomera Imana ibera hose icyarimwe Imana irwana kandi kanesha Imana itatsindwa kandi dateze gutsindwa Imana iri hejuru y'ibifite ubushobozi n'ububasha Imana ibera hose icyarimwe Imana itegeka ibintu byose bikemera Imana ivugisha ibintu byose bikavuga Imana icecekesha ibintu byose bigaceceka Imana iteye ubwoba Imana ifite icyubahiro n'igitinyiro Imana yaremye isi ndetse karema n'ijuru Imana idafite icyisa nacyo Imana itagereranywa nibiri mwisi cyangwa biri mwijuru Imana ifite umwihariko wayo Imana idapfa Imana itananirwa Imana itararemwe n'abantu ndagushimye aka kanya mana ndagushimye kandi nguhaye icyubahiro ngushimye kwa dushoboje kuvuga ijambo ryawe eregarira turuta kandi nirigari ni wewe wavuganye natwe mu ijambo wavuganye n'abankurikiranye bose erega wongeye guhembura imitima erega wongeye guha abantu bawe umurongo erega wari uri kubakangura unyuze muri nge wari unyuze muri ijambo nuherekeza ubu butumwa iyi message igenda igere kure uyiheshirezeho icyubahiro ukugarukira umugarukeho ugusanga umusanganire ukomanga umukingurire uguhamagara witabe ndagushimye mana iri ni ijambo ryawe nirikora icyo ushaka kandi rigere ku cyo ukeneye urakoze ndagushimye shyigikira abantu badukurikiranye tabara bari mu ntambara tabara bari mu byago no mu makuba rengera igihugu cyacu rengera ibihugu abantu bawe bavukamo wite ku batuye isi mana rambura ikiganza cyawe ugira ikiko icyo ukora kugutaka abantu bafite urengera ifubye n'abapfakazi abadafite shinge na rugero abadafite pfo na ruguru kigikira itorero n'abanyetorero abahaguye ubabyutse abazimye batse abantu bawe bagirire neza nanjye ukomeze kunshyigikira no kwa mu ruhande rwanjye izina ryawe ryamamare ku bwanjye mu izina rya Yesu amena ndabashimiye mu izina rya Yesu rero mbifurije amahirwe masa yo kugira ibyo musiga kugira ngo musingire Imana ikomeze kubaho umugisha